muhura kigomba gutuma munakomezanya ngo we yibaza ko ibyo bintu byatanguye abagore bazanye ibintu bya feministe, nibaza ko ari erreur grave depuis ubu nta mugabo ukibaho nta n'umugore ukibaho. Aba feministe munyihanganire benshi muri bo baradivorshije. Undi se wakwibagirwa umuntu mwakundanye ntibibaho, ariko gukomeza kuba best friend nibyo twavugaga. Waba umu besto na ex wawe ngo ntiyamwibagirwe, natwe ntabwo tuba twarabibagiwe. Nta muntu wibagirwa umuntu bakundanye, ntibibaho, ariko ikibazo ni ukukomeza nyine uwo mubano. Nongeye guikaza kuri TBT Rwanda. Niba utakora subscribe nyamuneka kanda kuri ako kantu k'umutuku ndetse no kunzogera. Njyewe ndi Juliet Mutamba, mba ndi kumwe na mugenzi wanjye Claire Mbazende na amahoro. Meze neza ndashima Imana. Yes, uyu munsi tugiye muri cya kiganiro cya comment review aho tureba ibitekerezo by'abantu, dusubiza abantu aho baherereye hariho hose. Mbese babantu batuzirikana inkoramutima za TBT tuba twazibanzeho. Mwihanganira ijwi ntabwo rimeze neza kuvugira muri FM, kuvugira muri FM ariko bihangane. Ukivuga ibyo bintu turasuza abantu bari muri Abu Dhabi. Nigeze kubona ejo ndi muri comment avuga twebwe ko mutajya mudusuza, twebwe bimeze bite? Abu Dhabi ni heko nahaze ni ku mugabane wa kwisi. Abu Dhabi nanjye ntabwo muri Aziya ni make. I don't know ni cyo gihugu subu ni cya Abu Dhabi koko cyangwa iyo ni capital baratubwira niko yanditse. Hari undi muntu wenda mwibagiwe, hari ikindi gihugu nacyo ntibuka neza, ariko ni ukuri batubwiye ngo tujya tubasoza. Ariko buri muntu wese igihugu cyose uherereyemo wumve ko tuba umutima wacu buri kumwe namwe, wenda nubwo tutaragusuza na rimwe ariko wumve ko vraiment tubakunda cyane. Iyi ni comment review aho mamwe aratwandikiye, hari abatwandikira kuri WhatsApp, hari ibyo dusoma kuri YouTube, hari n'abadusanga noneho muri message zisanzwe. Ibyo byose tuba twazirebye. Dutangiranye n'uyu nguyu, hari ikiganiro kiriho kimaze iminsi niba atari iminsi 5 n'itatu, twavugaga ku bijyanye n'ivangamutungo cyangwa ivanguramutungo. Icyo twaganiragaho ku bagiye gushakana. Uyu ni inshuti yacu yaratwandikiye kuri YouTube, arakomantinga yitwa ngo PK, ati ino suko bigenda. Ubwo waravuga mu gihugu aherereyemo, bigaragara ko atari muri Afrika. Ati ino suko bigenda, ahubwo mugira compte commun. Iyo compte niyo ikora ivyo byose mukeneye. Hama muvanye amategeko avuga ko mutanye amategeko avuga ko umugabo agenera support umugore bitewe nuko ngo umugore ari we uba wasigaranye abana iyo bakiri under 18. Under 18 yanditse under 18. Ariko ivyo ni ivy'imahanga. Ati muri Afrique je sais pas comment ça se passe iyo muri marié naho yaba yarakunyegeje ibintu. Sinzi icyo kirimi yashatse kuvuga, ni kirundi nyine ariko ubwo yarakuriye simbizi. Ati iyo muri ati conseil pour les femmes en Afrique ni kwandikisha ibintu byose mufite ku mazina yanyu mwese canke mubyandike ku bana banyu. Nyuma iyo habaye divorce nta probleme iba, kuko la dame muri Afrique murafkina umugabo. Ntago ndi kubaca kumvika ibi bintu yashatse kuvuga ngo umugabo ni umwana wundi, ariko babareke bo baracyari muri Afrika barabizi. Muri Afrika se niho umugabo aba ari umwana wundira? Ariko umugabo ego umuntu wese n'umwana wundi, nese ni mwese niba mwarakuze. Gerekesha ijambo janda cyanga nakubeshya kuvanga umugabo n'umwana wundi cyangwa umugore n'umwana wundi, mwese nyine muri abana b'undi, ariko cyatumye muhura kigomba gutuma munakomezanya. ngo we yibaza ko ibyo bintu byatanguye abagore bazanye ibintu bya feministe, nibaza ko ari erreur grave depuis ubu nta mugabo ukibaho nta n'umugore ukibaho. Aba feministe munyihanganire benshi muri bo baradivorshije cyangwa ni aba lesbienne. No way. Nta mugabo simbizi ko nyine wenda baraza kutubwira wenda ni nayo experience afite arabizi.
kuri icyo kivangamutungo kiganiro hari umuntu witwa Laura Mugamuga ndagusuhuje aho uherereye hose yavuze ngo bano bagore barayavuga wa mu minota 31 n'amasegonda 11 bavuze amagambo 15,342 cyakora nkundiye Juliet abari nkuru ngo n'umugabo wanjye yabimbwiye nese mugabo reka ndakubaza ubu ngubu yafashe ubwajye kubara amagambo 15,500 ubwo nyine baravugaga yandika anota habari ntuza ibara kwa kundi kwandika kuri wati abari kugira ariko azakame kano azambwira uko nabikoresha bamugane tujye tubarira abantu amagambo 10 okay hari undi twihuta hari ikindi kiganiro cyeje ubundi twakoze kuba ex urumva ariko buretse gato ngo cyakirere ni cyana cyiza ariko tujye dusoma comment ngenda nakikundira Mutamba we ahora muri negation gusa ntabwo njya mufana je suis désolé nukuri n'uburenganzira bwawe n'uburenganzira bwawe gufana umuntu cyangwa nunamufana exactly nta unezeza bose uretse yuko niyo turimo kuganira twese ubu tugiye tuvuga ngo hari n'igihe ushobora kubihakana kandi ubizi neza uyari kuganira nyine se nicyo bivuga uretse ko nta n'ikibazo urumva uyu yitwa ngo Munyenibi ni ikiganiro cy'aba exes twakoraga hejo bundi yaratwandikiye ati hello it's a good topic but for me I can't forget my exes cause there must be some memories between us which can't be easily forgotten but I must try all the ways to make her not to be a hinder to my current relationship. No kwibagirwa ariko se biratandukanye ariko ubundi se wakwibagirwa umuntu mwakundanye ntibibaho ariko gukomeza kuba best friend nibyo twavugaga waba mu besto na ex wawe ngo ntiyamwibagirwe natwe ntabwo tuba twarabibagiwe nta muntu wibagirwa umuntu bakundanye ntibibaho ariko ikibazo ni ukukomeza nyine uwo mubano ariko ubanza no kuri WhatsApp hariho noza kanzende ukiri kureba izo zo kuri WhatsApp hari undi muntu nawe kuri yo yaba ex yatwandikiye ati murakoze cyane njyewe yitwa Amani ati njyewe nzi umuntu byabayeho umukobwa yarashatse kubera kuburana na ex we ubwo ni rwa rugero waduhaye ati ariko aho yamuboneye bakomerejeho ati noneho urwego bigezeho iyo umugore ageze igihe cyo gusama ex we niwe umugomba kumutera inda umukobwa yabwiye umugabo we ko uwo muhungu ari musaza we nukuvuga ngo ubwo abana bose yabyaye nyine nabo n'aba ex we so kuki mutatandukana bas for good aho kugira ngo beshe umuntu ariko abantu turabana babi ejo wakumva umuntu ugatenda ishoka ngo ibiki n'ibiki seve agufashe gutyo ngo ni musaza wawe aha mani babarira ariko kuba ex abantu baravuze barayavuze kuri WhatsApp hello hope you're doing good kuri topic y'aba ex girlfriend na boyfriend biterwa n'icyabatandukanije birashoboka cyane kuba inshuti ariko byaterwa n'imyitwarire y'umuhungu njyewe ndamufite yampaye inka yaramaze gushaka undi mugabo n'ubu turi inshuti cyane ariko njye mbyitwaramo neza kubera ko mukunda sinakora ibyamusenyera she's a mother of two now. Yaguhaye okay kikomere yes umugoroba mwiza kuri we na mugenzi wawe mwakoze cyane pe munkore mugoroba riri nkunze ko utica amasezerano natangajwe nuko story wavuzeho yari nk'iyanjye ariko njye simbizi neza uko byambera nsanze umusheri wanjye yarashatse undi TBT we love you happy new month to you Mutamba and your girlfriend Claire girlfriend ngo ntagaze ukuntu bigenza bite gashatse ngo usanze umusheri nese atarisheri wawe kare ex wawe ariko uruswa bino bintu bibaho Claire uwo ntago njyana ikintu yashatse ni kuri ex nawe ni kuma ex nyine kwibaza urumva baratandukanye ariko ntago oya yaragiye ubwo ni wa undi wagiye hanze ya agarutse ntago yakibaza icyo yakora asanze yarashatse
wanywa amazi washyira utuzi mu kirahure ukanywa ukaryama birashira cyangwa ushaka katangayizi gakeya. uri kumva dukomeje no kuri iki kiganiro hari ikiganiro twakoze nanone ngo kivangamutungo still hari umukobwa yitwa Jeanne Umuraza ndanamusuhuje yaratubwiye ati njyewe ikibazo kijyanye n'ivangamutungo narakibajije mu murenge kuko nta mitungo nari mfite ndababaza nti ikijyanye n'ivangamutungo umuntu adafite imitungo bigenda bite baransubije ngo n'isakoshi ufite ni umutungo. Muraho neza wenda nawe yarayikodesheje ubwo byumvikane ko n'umwambaro wambaye ari umutungo. Niyo mpamvu rero babandi bivugisha ngo turavanga ibyo tudafite. Aha hari ikiganiro twakoze na Noel Ntakirutimana uba i Manchester turamusuhuje yitwa Redemptor Ikuzwe yaravuze ngo ino twifuza umugore ufite umuco niyo yakwicarira ariko akubaha kuko byose nama mashine abikora ariko umugore ugusuzugurira Burayi ukenda kwiyahura niyo yakicarira ayisho ugahiga wenyine noneho i Burayi. Aha abantu baba hanze baje kutubwira ni hatari ariko hari comment ngo ndende cyane wigeze kumbwira ya comment iteye ubwoba ubwo reka dusome iyi ya Davina Muhozi yatubwiye ati nanone ni ariko ivangamutungo ryaravugishije abantu yavuze ati ikintu mugomba kumenya nuko urukundo rutakibaho. Urukundo ni intego muba mufite muhuriyeho niba umwe akeneye umugabo n'undi akeneye umugore kandi nta ukunda undi adafite icyo amukurikiyeho. Umuhungu akunda umukobwa kuko ari mwiza kandi ava no muri famiye nziza. Umukobwa nawe agakunda umuhungu kuko afite amafaranga cyangwa ari ni bogari ariko atari bogari cyangwa akaba adafite cash. Nta muhungu wakunda umukobwa utari mwiza cyangwa se n'umuhungu wakunda n'umukobwa wakunda umuhungu utari bogari cyangwa adafite amafaranga. Ati se none niba urukundo rubaho kuki nta muhungu urahura yakoresha amagambo mabi ngo n'igikobwa kibi ngo agikunde. Mu mbabarire urukundo zose ni inyungu kuri bose never ahubwo se umubi ninde erega umuntu bitewe n'umureba wowe ushobora kubona umuntu ukabona ni mubi ariko undi yamubona akabona ni igitangaza ni igisupusupu ni igitomati gusa ibyo avuze harimo logique ko abantu benshi nyine niko bisigaye bimeze abantu basigaye bashyira imibare mu rukundo kumirwa no kuvuga ngo nta rukundo wa mugani abantu benshi babashizemo ahubwo arakubara akavuga Claire wenda ari kuri tibiti ntawamenya barayinjiza utunutu nanjye ninjiza ya naya buriya nimushaka tuzahuza dushaka inzu ya desa ibiki n'ibiki iyo mibare mbere yuko areba ngo Claire ni umuntu wa mbere umugore wapi arabanza agatera iyo mibare yose yabona bivamo akavuga ati uyu ngo mina yenda biragoye muri iki gihe kuba umuntu yabona undi ngahita amukunda ubu muri iki gihe Claire turi bake twikomereza tutuvira rimwe ku ivangamutungo. Uyu nawe yitwa ngo CNDP yaravuze ati ariko se ahubwo kuki imbere yo kuvuga imitungo hagiye hakorwa inyigo njyewe twavanga imitungo ari uko mbona tunganya imitungo. Waba utayifite nta mpamvu yo kuvanga ibidahari. Icyo uzanye ukivanye iwanyu nicyo twavanga apana ibyo naruhiye. Nyagasa neza none se ibyo warubiye ubundi se waruhiye waruhiye ese ingozi kigiye ngenda babwiye ngaho munyumvire kandi urumva uyu umuntu uvuze gutyo abakira umusore se abatarashaka none se umuntu aruhira iki mu buzima kuruhira famiye yawe ejo hazaza famiye iyo uri umusore ukubaka inzu ukajya uri guteganya inshuro nyinshi ariko ubu isi kubera ko irimo kugenda yirukanka hari abatagitekereza ibintu by'amafamiye kumva azagira inzu ye agira imitungo ye arya umwana ashaka abyare babiri ubuzima bwendereye kandi nabwo ku ruhande urumva abarere muri ubwo burere nyine nawe urimo kubwumva birangira ariko ubaye uri umuntu ushaka ufite ntuzambise yo gukora famiye n'ubundi kintu cyose umuntu akora abateganyiriza umuryango we rero ubwo simbizi hari yitwa Erina
arana muraho arana ngo abakobwa mugira ibibazo mubigira ibibazo mwitera complexe nizo zibica kuko nugusuhuje gusa ugenda uvuga harya ubuhano cyari kubikimana ngo ugenda uvuga ngo uriya yankunze arashaka kuntereta urumva mwigira abantu très importante batagira objectif kuko mu mezi 12 ufise aba ex batatu bivuga ko ufite urukundo trimestriel mu mezi 12 ufite aba ex batatu okay aba ngo ni trimestriel nukuvuga ngo buri trimestre ufite umukundanye mu mezi 3 ngabakobwa bigira ibiki hari twa turi kuvuga ibiki mukabyame byo gusubirana n'aba ex still ni by'aba exes Jesus abakobwa mugira ngo tugira ngo mwigira abantu bari très importante cyane mutagira objectif kuko mu mezi abiri abakobwa ngo tugira ibibazo twitera cyane ngo bitera complexe nizo zibica kugenda wumva ngo usuje ubuzyango gutereta byo n'aba exes okay nyine ukibaza ngo umuntu uri gutagira aba ex batatu mu mezi 10 mu mwaka donc urumva nyine umuntu agusuhuza ukagira ngo yagukunze ejo ntibivemo ugashaka no sorry undi nawe yagusuhuza ukagira ngo yagukunze batatu mu mwaka ubwo bose akaba ari aba ex oh my god ariko mana hariko abantu bavuga nabi rubanda TYS uwase gusubirana na ex ni nko gusubira mu birutse ya comment wayihore burute cyane harimo amagambo atari meza ariko ubutaha tuzamuvugaho nyine ntabwo tuzayisoma yose ariko hari abantu bakomantinga ubu nawe ukabona it's not too much rero Juliet ngira ngo twasoza yes most comment review ariko tuyisoreze hano ariko iki kiganiro nyine tugira ngo tugire bond n'abakunzi bacu yes nawe nimba wenda igitekerezo ufite ko waduhamagara watwandikira wakora noza voice note icyo ari cyo cyose tukaba twasangiza abandi bantu yes tukwibutsa ko ushaka kwambara neza wagana Tony Grace brand aho ni kuri account ye ya Instagram cyangwa se ukareba kuri YouTube channel yiwe yitwa Tony Grace ikindi ushaka kwamamara ibikorwa byawe bikamamara ushobora kutugana ukatwandikira kuri nimero yacu iri aho hasi tukakwamamariza ibintu byawe bikamamara yes mwihanganire uyu munsi mubona ko harimo akantu k'akabazo ariko ubutaha ni swagger siko tutasetse ni ikibazo gikomeye utanzaza ndimo guseka mwihangana ariko turi kumwe TBT Rwanda nakagaruka ciao